Icara hasi. Baby, ni ukuri ko Imana ntabwo twigeze dukora. Wandaye mbese gicu. Ntabwo twigeze dukora. Umva rero, ubu ngubu birarangiye. Baby, ntabwo twigeze Toka dukora. Mbasire, mfate mugende. Yego. Yewe, ndakibazo, reka mbe ndikukamira. Ariko rero aka ngaka none urahita ugaruka nawe uranciramo akandi mwitaba. Yego, uretse reka nze. Uriya mugabo cyangwa ko namubonye afite amafaranga, kandi buriya agatekereza, agira umutima. Ahubwo dore mu kanya turabinywa biriya byose. Abadaropacu, uyu mugabo arakagira Imana. Afite gahunda y'icupa. Jewe tugiye. Jewe ndanywaga bugaca mu gitondo. Turanywa, turya inkoko zize. Turashyiramo no kurya. Akira, reka tujye ku mafaranga y'abazungu. Uriya mutipe avuye hanze kandi afite Ariko se amafaranga menshi. Reka tugaruke. Okay. Sorry. Reka ngira aho ngera gato, hari umuntu warumpamagaye. Ubwo ni akazi ka. Oya, nta kibazo, ariko mwebwe ntugire ikibazo cy'icupa. Aba bantu ubaye icyo bashaka cyose, fagitire urayima, nta kibazo, ndakwishyura kuri telefone ntuyafata. Ndayafata na kode irahari. Sawa, nta kibazo, ibyo biroroshye. Noneho icyo bashaka cyose kibaye, ndaje, hari aho ngiye hano. Ah, ni wowe mwana mwa. Nta kibazo, ndaje. Nta kibazo. Buriya rero nanjye kera nkiri umugabo, nanjye nakorera abagabo. Ni ukuvuga ngo rero Ntugire ikibazo. Mboneye buriya ibintu byose bigendana neza. Cyane rwose. Ariko nkawe buriya uriya mugabo ni ukuzicanganya, uri gucanganya ukuri ukuntu kameze. Uracanga. Ni ugucanganya kuzina ari gushyiramo ububara. Agiye kuza arimo normal niyo mu kanya ziraje. Izo ucanganya rero ayo kameze neza buriya. Ariko mana. Ni ukuvuga ngo rero buriya Reka tugashaka agatuza gacurika. Buriya rero reka mubwire mwa. Ah. None se mbwira. Mbona ni ibiki abantu bayisoga kugira ngo Wowe man. Komera cyane. Byanze man. Inzoga amacupa ngo nawe yose mwawe. Agafaranga katarakabura kanywera kagashira ku. Amacupa yose gutya. Aya ni amafaranga y'umunyamerika. Iki ngiki batuguriye inzoga, none bagiye kurongora umugore wawe. Bafata. Nawe ngende ngino ntabyumva nkukunyisha hano mwari uyu ndanataje nyewe ngo njogeje bajya kongera mu rugo nshaka Wicaye tumaze tunywa agacupa. Oya, nataje nyewe rero buriya ntabwo na. Ntabwo nataje. Ya byasinze mfatira ku gacupa zose bazishyuye. Bishyuye inywere, inywere ko biriya byahaze. Reka ninywere n'ubundi biriya byanywere byasinze, agacupa karanaryoshye. Wavuze iyi gihe. Negura ntacyo mfana nawe nyewe, sinzi impamvu rero uzana ibintu nk'ibyo ngibyo. Uretse. Umva rero nkubwire. Uriya rero ko nkubwire jamu, ntabwo njya nkunda abagabo b'imbwa nk'abo. Ubu twantaje iwanjye mu rugo wahabonye. Ubu mwebwe muzapfa mwiyubakiye amazu nk'aya ngaya, uyasigaho muri abarozi. Rero buriya. Sha meze neza pe, gusa nyereka mbaze mubwira akantu. Sha wakoze pe, ndagushimiye. Sharega niwe wanjye, uzi ko ariwe nari nabuze. Yego. Buriya shiri wanjye yaragiye akanyerera. Reka mubwire urumva. Buriya ntabwo ubizi. Ni wowe wuzuza interuro zanjye. Sha bebe rega ni wowe wanjye kabisa, ndagukunda cyane. Ni wowe mbura nkaremba nkarerembura wamfura. Rega ni wowe umva n'umutima wanjye ugatera kuko. Yego. Urabeshya, ntabwo umbeshya. Oya bebe ntabwo nakubeshya, si ubwo urumva nabigukora. Ndagushimiye. Sha bebe urakoze pe. Urumva hari ikintu kimwe utazi. Yesu we shiraje we none harangiye we. Ndabica. Shira n'ubwo Imana ndamenya ngo mwicara hasi niko nja unjyane mu kabari wowe nurangiza unkorere uze kunsambanyiriza umugore. Ntabwo nabikoze, ntabyo nakoze. Nanjye ndasimbuka ndabica. Ntabyo nakoze, ntabyo twakoze, ntabyo twakoze. Bebe nuko Imana sohoka hano sha, sohoka. Ukuri kw'Imana ntabyo twakoze. twigeze dukora bebe, twari tugiye muri dushe, twari tugiye muri Uri umugambanyi, oya ntabyo numva. Baguhaye inzoga. Oya Ese ukora mu byo ubundi wabikoze gute? Wowe umugambanyi. Bebe ntabyo twigeze dukora, ntabyo Icara twigeze hasi. dukora bebe, ni ukuri ko Imana ntabyo twigeze dukora, Wandaye mbese ntabyo twigeze dukora. Umva rero ubu ngubu birarangiye. Bebe ntabyo twigeze Toka dukora, mbese mfate mugende mwagiye twigeze dukora. musohe mugende mumvire mu rugo, uracyaranga janjye wowe uracyera.